Bakiriya banjye beza, mwaramutse. Ubu rero ngiye kubereka ukuntu umuntu asukura uruhu rwe byimbitse. Ngiye gukoresha gomaje ebyiri zitandukanye. Iyi ni gomaje ikoze mu munyu wo ku nyanja, ikoze spa sea salt body scrub. Hanyuma nkanakoresha gommage, akoresha na French grape seed scrub, gommage de corps risa. Iyi ngiyi irafermisa umubiri, ikanawurisa. Hanyuma urabona ko hariya hari indimu na kafe. Ndafata ikiyiko cya kafe nshyire muri kariya kabowl, hanyuma nkamuriremo iriya ndimu, hanyuma mfate n'ikiyiko cya buri gommage mbivangavange, hanyuma nshyiremo na uwire, hanyuma nkore scrub y'umubiri wose. Ibi bintu rero biba bikenewe gukorwa nibura rimwe mu kwezi, kugira ngo umubiri wawe uvaneho ya mavuta dusigaho buri munsi, buriya n'ubwoga ariko ntabashizeho neza, umubiri ufunguke ubone ukuntu usiga amavuta neza, hanyuma biwurinde no gusaza imburagihe, kandi umubiri wongere ube ahantu hose use neza, ube uniform. Niba hari amatashi ufite ku mubiri aveho, ndetse na ba bandi bagira ibintu by'ibiheri ku mubiri nabyo bivaho. Mugire umunsi mwiza.